Amosozi kure y'umutima. Huh? Best boy, what's up? First boy on the touch. Unlimited record. That's a new hit, nigga. Yeah. Come on. Ikiganiro Ten Tonight, ikiganiro cya TV 10 na Doris, ikiganiro mukunze cyane. Uyu munsi Ten Tonight mu cyaro twanyarukiye mu karere ka Ruhango. Uyu munsi rero, nk'uko mubibona inyuma yacu, ni akarere, ni ibiro by'akarere ka Ruhango. Hano turi kumwe n'abajene batangiye batwibwira amakuru yanyu, bashefu. Yeah, ni beza, ni Best Boys, tukaba turi abahanzi bakorera muri kano karere kacu ka Ruhango, yeah, akarere dukunze cyane. Ni ukuvuga ngo hano mu karere ka Ruhango, muri santere y'akarere ka Ruhango, hano mu mujyi rwagati, babafata nk'abasitari. Yeah, urebye ku rwego turiho n'uburyo turi muri industry ya music, duhagaze neza muri aka karere, yeah. Kugeza ubu mufite ibihangano bingahe? Hano mu karere ka Ruhango mufite ibihangano bingahe? Yeah, nibwo tugitangira, ariko tumaze kugeraho ama audio, dufite ama audio cyane, tugeze nk'indirimbo zigeze mu 8. Izindi nshya dufite kuri ubu ngubu zikaba ziri mu masitudiyo, turi muri projet yo kuba twakora video, yes. Yeah, hano mu karere ka Ruhango ni akarere gafatwa nka kamwe mu turere kitabira imyidagaduro cyane, dore ko hari n'abahanzi bakomeye nka Butera Knowless. Ese nkamwe mwifuza ko muzatera intambwe mu kirenge cya mushiki wanyu Butera? Yeah, mushiki wacu nyine yaratugaragiye, ariko natwe tugomba kumwereka ko tutari ibigwari, natwe tukazamuka, tugakora umuziki nawe akabibona. Twenda gusoza ikiganiro gito twagiranye, ese ibihangano byanyu mubyerekeza hehe? Ni ukwigisha abantu iki? Ni ibihangano by'urukundo? Ni ibihangano bikangurira abantu kubana amahoro? Ibihangano byanyu byerekeza mu kihe cyerekezo? Yeah, ibihangano byacu, ngira ngo urabizi ko cyane mu rubyiruko turi abajene, ahanini tuba turi mu rukundo, kuko usanga aricyo kintu mu rubyiruko cyane turimo, kandi ni na cyiza tugomba kwitoza kugira ngo turusheho kugira ejo heza. Ni ukuvuga ngo tugenda dukora nanone bitewe n'uburyo tubona bihagaze. Nk'ubu hari indirimbo twari dufite nshyashya muri ino minsi twakoze yerekeye ku rukundo. Yeah, izayibanjirije hagiye harimo n'ama hip hop, harimo ama pop, injyana nk'izo ngizo turavanga. Ese hano mu Ruhango mufite amasitudiyo arecordinga muziki, agenda mugakora umuziki wanyu, cyangwa se mujya mu mujyi wa Kigali? Yeah, urebye arahari kabisa, ariko urebye ni amasitidiyo kuba ahari ntago agira production iri kuri uru rwego turiho twebwe, kuko yeah, umuntu agukorera indirimbo, yamara kugukorera indirimbo wayigeza hanze ukumva nawe ubwawe si wayiyumvira, bitewe n'impamvu. Amasitidiyo arahari pe, ariko nta baproducer dufite mu Rwanda. Murakoze cyane. Ubundi umuziki wo rimwe na rimwe dukunda gukurikira abaproducer tugakorera i Kigali. Yeah, ibikoresho birahari mu Ruhango, ahubwo ikibazo turacyabura umuproducer badukorera. Urakoze cyane. Murabibona neza, Ten Tonight iracyakomeje mu karere ka Ruhango. Hano rero nyuma yo kuganira n'iri tsinda, duhuye n'umuhungu, yatangiye atwibwira. Urakoze cyane. Niyo nabivuga mu maso yanjye wabibona, ibyo kubihisha nabyo bimvunira umutima. Wambereye urumuri ahari umwijima. Yo, ni Ara White. Ara White, urakoze cyane. Ara White niwe turi kumwe mu kiganiro Ten Tonight. Turajya ngo tuganire cyane ku ndirimbo yawe nabonye nziza cyane ifite amashusho yitwa "Uzanyibagirwe". Yego. Kuki iriya ndirimbo yise "Uzanyibagirwe"? Iriya ndirimbo impamvu nayise "Uzanyibagirwe", ni umuntu w'inshuti yanjye. Ni true story, ni ibintu byamubayeho, yaranganirije numva biranyinspiye cyane, niko kwandikaho, numva nanjye bingiyemo, mbega njya mu mwanya we. Tuzaririmba indirimbo muri kakajwi kawe keza gatuje, uzavuga iby'urukundo. Ese iriya ndirimbo nabonye yarakozwe na producer Mariva. Mariva, kugira ngo uzamufatishe uturutse mu Ruhango. Ntabwo byakugoye? Urumva byarangoye, kuko Mariva buriya kugira ngo Mariva umuhagurutse ni ibintu bigoye. Ariko ikintu narebye, ntago nigeze nita mbere ngo ibi bintu bizangora, ahubwo nararebye ndavuga ngo uyu muntu mukeneyeho qualité imeze gutya na gutya, imeze nka qualité nshaka. Tuganire, ibihangano byawe ufite ni bingahe kugeza ubu ngubu? Kugeza ubu ngubu maze gukora audio imaze gukora ni enye, video ni ebyiri. Ndi uwo kubabarirwa. Nishize umwanya wawe, amarira warize ku bwanjye, nasanze narakosheje, nanjye ubwanjye ndabyicuza. Urakoze cyane, Arawayiti. Ubwo rero amahirwe masa mu buhanzi bwawe, kandi twizeye ko uzabateza imbere umuziki wawe, tukajya tukubona muri za Primus Guma Guma Superstar n'ahandi hatandukanye. Sawa, urakoze cyane. Urakoze. Yes, turacyakomereje mu karere ka Ruhango. Uyu munsi ni akarere twibanzeho cyane muri showbiz. Iyi ni Ten Tonight. Hano duhuye n'abajene, amakuru yanyu bashefu? Biragenda. Hano mu Gisagara mumeze mute? Ese mujya mukurikiye ikiganiro Ten Tonight? Bajye kurikirana. Ni iki mukurikira? Mbwira, ntihagira umbwira nk'iki nakurikira kumva nishimye. Amakuru y'abahanzi nyarwanda. Ni nk'aya makuru ukurikira muri Ten Tonight buri gihe, yuko ukurikiranye buri cyumweru? Njya mbona wagiye Gitwe, wagiye mu cyaro cya Kigali, uganira n'abantu b'abaswa n'abahanzi bo mu Rwanda. Reka tugane rero, ese ni gute mubona umuhanzikazi Knowless hano mu Gisagara cyanyu? Knowless tumubona neza kuko turanamukunda, turabafana. Muvuge cyane, muvuge cyane, amaboko. Knowless turamukunda cyane nta mu Ruhango kuko ari mu kandi turi n'abafana. Ese iwabo ni he? Iwabo ni he? Hano hepfo gatoya. Hano hepfo, hano hepfo. Amanuka gato hano hepfo. Ya, reka tuvugane. Ese ubukwe bwe mwarabutashye nk'abaturanyi, byari bimeze bite mu bukwe? Wapi wapi. Butawa asa no kutwereka ibikombe yatwaye inaha, ariko ubukwe twumvise ngo bwabereye za Kigali, ahubwo twategereje ko hari akarori yadukoreshereza inaha, twarahebye. Umwungare mu mbere mu Bwongereza. Ariko nk'abaturanyi kamembe mwohereje intumwa muzigiye gutaha ubukwe bwe cyangwa namwe munajyayo? Reka abafamiliye be nibo bavuye inaha bajyayo, ariko nk'abafanizi n'inaha nta kintu arabitegura. Duheruka aza gukoresha launch, atwereka n'ibikombe yagiye atwara. Ese ubukwe bwa Knowless bwavugije amagambo abantu benshi cyane, bamwe bati ntabwo yadutumiye, abandi bati baraduheje. Ese nkamwe hano mu Ruhango w'urubyiruko rurimo rubyiruka, biriya bintu mwabifashe mute? Mutubwire uko byari bimeze. Uretse kubyakira nta kindi wari kurenzaho, ko niko yari yabiteguye. Ariko ntabwo nyine byari bishimishije, urebye ntabwo byatuguye neza, kuko wenda bari kutubwira, wenda tukanareba uburyo tujyayo, ariko yatubwira. Niki niba arimo kubakurikirana mu kiganiro Ten Tonight, niki mubwira Knowless ku bijyanye n'ubukwe bwe mutabashije gutaha? Twamubwira yuko kuba bwarabaye bukarangira byaradushimishije, ariko nawe azageze igihe aze inaha akoresha ikirori, anatwereka umugabo we noneho barimariye, kuko yamutweretse bakiri abafiyansaye, bari gufiyansaye bakiri n'umwana ngo yaranabyaye. Twereke n'umwana. Ubwo murasa Knowless na Clement kuzaza bakabasura, bakanabereka umwana. Murakoze cyane. Akavuga n'impamvu Atadutuye. Nuko mutegereje ko bababwira impamvu. Atari nka match. Ntiyamuteye yatumira abafana mu bukwe be. Murakoze cyane. Abakobwa b'iki gihe ntibazagushuke, ngo utandukane n'ukunda urarya.